Encontro um bode à chave. Devo já não ter serviço. Você tinha já com o coração, mano. A pedir a viva ao co. Muga batalha? Bien sûr. Mais ce n'est pas un gros travail pour le travail. Je goûte ce que vous avez dit à la banque de ce travail. Je dis quoi? Chaud. Eh, non, je ne sais pas. Allez, quoi? Non, je ne sais pas. Vous avez dit que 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 vous avez Hanya masa umur jinak macam kau umur umur kau. So, mungkin awak yang ni nanti dipapul. Juga aku yang kau muka angka. Jadi, muka boleh umur fungga muka kujar yang dia ni ngurang aja. Umur ini kan, abang malam aku buat ni dia menjadi dia orang betul sih dia lah. Jangan jadi pun sehari umur tak jadi umur. Cuba kita hari ini kita mau kau ni nama kau. Tunggu kau wasa waktu kau baca nama kau kau. Nama ibu angka. Ibu sudah baca muka. Judge, muka saya muka. Gumbu kujina mu muka umukaja kwa muka gado kwa thayi dina wana kujira. Cha, sawale yu wakozi wa nega tuko mungi ya mumeza kazi kwa. Sawale yu kabisa. Ya. Kesi kuşu bir sayı mı David? Sabir ağa, yine mi iyi sana? Okey. Dedi ki onların muhammak kaliye. Ben kutu gani ama kutuya. Kucu muhangi ne var? Hayır, içi var olsun da hadi. Sinzi ne var okunu ve damlava. Hangana ipu ganyo. Genayi faşenga ari branda da kumeş. Buraya sana kumeş. Gwema ha bu muz. Gwema rakomeje. None ho ni kindi kintu kindenze kinandambye mu rugo ibitutsi byiwe ngo ngese yaranze ngomba ngo ndutwe n'umuyaya wo muri no rugo agizaho angiranye n'umuyaya ibintu muri mu mugikuru ahubwo mushaho kuntu mwagarura umubano wanyu ngangere mu byamwe cyo se yamaze yamaze kurenge ngo inkombe nta mubano wanjye na Rwema rwose ugihashye amaze kumuha iminsi 33 yo kwitegura divorce yo nkuko yayimusabye yarangiza nkigendera gusa icyo nashaka kukubwira ni iki ngiki nava muri runo rugo nkagenda nicare nk'umuzi ko njye nta kibazo mfite ngenda kumbwira ko njye ndi mu buzima ndabyara yuko ndabyara dore igipapuro kera mu cyumba ngo ndabyo hera kwa turakibona navuga ko adafite ngende mu buzima ahubwo musaza wanyu niwe utabyara ariko ntiyemishiha umukecuru nawe ntaho namutinyuka nkamuriya mukazi wanjye nkunda nshyiramo ibiryo banga njye nubwo mvuye mu rugo rwanyu ejo ntazara numwe mvuga ati ntiryanze iby'abagore bananiranye oya musigare muzi impamvu umusaza wanjye afite ikibazo naho ubundi njye ndarambiwe rwose ndabyibushye nibyo nashaka kukubwira kugira ngo ubibone uwo ntabwo ari umwanzuro wa leta ahubwo mwebwe mushaka ukuntu mwongere mugarure umubano wanyu ibyo ntabwo ari ibintu kabisa ibintu byo kwivumbura ngo ngora kwirukanye ngo simbe ikimora mushwana ibyo ntabwo ari byo iyo myanzuro yanyu ntabwo nyishyigikiye erega kese ibintu byamaze kurengera irengero divorce twamaze kwemeranywaho gusa nari namusabye iminsi 30 kandi ndabona irimo iragenda mu ntendero yayo igenda irangira iyo myanzuro yanyu ntabwo nyishyigikiye ubu ngubu ndi kwicara nkatekereza ngo ngombuze n'icyo nakora Yeah, points.
kazi witeze aya nta kibazo ufite nimero z'abamusore nasanze apfukamye aho ngaho muri we ufite madrid nasanze apfukamye iri kumwe nawe ok ziyohere zigira abagwanda zishaka zohere zigire zohere sawa mwana wanjye ndabona uburwayi mfite buri kugenda bukura usigiye umuruho kurera bashiki bawe ukiri muto uzabyihangane Patrick,
Anje biti. Ngiza. Ngatso ano kugira ugikora n'uko. Aka usigaye gira dukora rwose. Nusore natwe dutora kuye. Ese kandi ya kuye. Wowe nyiri tinashira wose mu rumbo. Nese birakuye. Nacho bindebo. Kimwe. Uri kugurisha gutandukana n'umugore w'amaze mu bara. Ntawe nibyo bikore wabiki. Iyo ni vipe ya. Jani waza niba nta kandi kazugira amakuru yanjye niyo yumva amagushishikaje wajya ureba ibyawe ahubwo reka mbanze waza ubundi ugira akazi ko gukora cyangwa wirirwa mu mihano ubaza amakuru yaje buri gihe uko uje ubu urakunzaniye iyo barakuroze niba ufite icyo kibazo hanyuma se ubwo ufite icyizere cy'uko atazagukora kugira ngo akubere ushingiye ku cyo uvuga ko niba yaratumye umugore w'umunsi wabanaga ukumva ko ugiye kureba telefone nawe ushingiye ku cyo uvuga ko wowe niwe uzaba uri sefu yo kubona wajya urimenya umuntu ukureba ukamenya ko uwo muntu w'umugabo ukareba ibyawe ukareba n'uko warongora ukava mu sinateri birirwa aho ngaho anje maze no kundangira njye wabuze akandi kazi ushingiye ku cyumba ko wowe niwe nakubaje ngo ibyo bikureba bityo numva ntakintu ureba ntanakimwe uzaba ubifashe Niko se bisu. Dako. Cha. Komera cyane rero. Cha ndaho ndaho ndaho. Eh ndabona ugumye. Ndaho ndaho mugende wabarundi. Cha ndakubona mwa. Ndiko. Ndabona wongeye wishashe ikitonore cy'imodoka hari. Aya. Ah nibwo buzima. Ndiye murakimara we. Gusa nawe cyari umuntu w'umugabo kabisa. Aho ni inzu maze gutera intambwe mu zaje. Urabona ko nanjye narijajaye kabisa. Rero aho turanje. Nanjye icupa warabigabanyije kabisa. Aya ya. Nanjye ko ndashaka guhindura. Ndashaka guhindura. Ariko byo wanagiye mwana urabona umuntu wubatse inzu nyana gutya. Kabe muri umuntu w'umugabo. Kabisa. Komeza utere intambwe burya kugenda biza. Kabisa menya waragabanyije icupa neza neza kabisa. Ahubwo ndimo ndabumurokore. Ubona murokore neza pe. Ndimo ndagerageza rwose. Ushakiye igitabo n'indirimbo rero. Ndayifite nyangira burya nkihina ku yayaya. Kasoma icyanditswe. Nibyo. Cyabuze igihe rero hanyuma rero wese inshuti yanjye uranda no gushimirirwa ku nama wajya ungiye nizakigabo rwose nizakigabo rwose nanjye hazanirekana ngo yitabe numve twamuhamagariye rero wa mugabo we inama yawe yabyaye umusaruro oya ariko byarangoye wa mugabo we oya ninjiye kwa muganga nkigerayo muganga ndabanza ndamucabira ndamucurika mucisha hirya mucisha hino ati kuvuga ko ntizihirwa mu buriri niyo nizihiwe nta musaruro ati wa mugabo nakumvise basa kumvira ati mugatere ko muri iyi myaka yose maze nta kana burya nabo bareba kure ati hanyuma se ati kuvuga ngo wari ari muzima cyangwa se ikibazo ajya ndimenye n'amatungo nyine urumva ko abarazi ntikuye izo ebyiri ameza yo abiri so iyo ndimo kurambwira ati ibintu ni mawe noneho wakwihakaza oya ikibazo cy'indi ryaho ryereraho kiri kihese kare n'impamvu nyamukuru ituma ngushaka ni yayura aho yamaze kurya amavubi kumugarura muri mudu meza byaranze si ugira ngo iminsi 30 nari namuhaye
yakoba yambiriye mu rugo gire ngo ntabigeze ku musozo cyere iragi ubu mugore arasiga afite ubwe buriri nange afite ubwanjye kongeraho kugenda nkamubwira ngo garuka mu buriri umwe nono nabaye muzima ubu nta nibyo azi ndashaka kumutungura nka surprise ariko nabuze aho ndi hera sinayo namubwiye sha dore icyo nakubwira cyo ya yuriya wahaye iminsi mirongo iyi mirongo itatu yarayariye hahandi we niyo wakora iki ntabwo ateze kongera gusubirana nawe uriya wise ngo ni impiri ni ingegera umwita n'andi mazina yaba akarya se yariye yasize ingungu icyo wamwise ngo ni ingumba ngo ni ikitabyara urumva zongera kwemera ko we nawe musubira mu buri mukitana sheri na shusho nubwo ubona bibaye gutyo ukize yarababaye afite igitekerezo rero shakira ivatiri nziza y'igitonore usubiye gusezera hasi uyu buriya yari nubwo umureba kuriya kanyurwamanuma ndabanzanye umuti kure nk'impano oya nindangiza ntugire mu poropoze mubwira ati mbabarira nzanamusaba imbabazi cyane mubwira akavuke twongere tube umuryango wishimye tubyare bungu na kubu Shut up. Mbabwire yanjye reka tuve mu bintu byinshi njye kukubwira yuko ntagikeneye kubana nawe wifashe rwose ugiyongera ayo magambo urayavuga nk'umugabo pe wihagazeho kuki bitagishobotse umugabo ndeba ninjye rwema rwema mbwa nari bizabyuye nta soni ufite hanyuma umwana mufitiye uzaba he umwana wanjye se wawe na n'ubu uracyemeza ko umwana utwite ari uwanjye none se ni uwande uwawe ni uwande njyewe rwema rwose wowe ahubwo mva mugire inama shaka se cyangwa se unamwibuke neza ubwo atangira guhindura niyo mpamvu twari kwirukana umugore wanjye umugore se ga hari ubwo wararebye usanga rwema niwe uzapfunyikira ikibiri biri nkemera nyine wiyegaje inama zose waraye ahangaha byose bakangaha sinakubwira cyangwa sinayise ko abagabo barabambwiye njyewe uranyihakanye ku minota wa nyuma narakubwiye ngo uriya minsi uriya mugore natakoga azakwica igicucu binini cyo tubona mu muhanda urabona ukuntu yakugize zese nta misorere ariko nta nubwo ushobora kugabanya amagambo ngo uyubahe ntiyubahe kutabanza ngo uyubahe se wabwo ari wowe nta sonere muganga anyibwira yuko ntabyara umugore wanjye ari muzima wowe warangiza ukaza niba utabyara se ntibitubane ikindi cya kabiri umva muganga wose ntatwumvikane ntabwo ari ikintu ntatwumvikane tuzi n'ikindi ikintu kindi tutazi ikumenyeje ndogotwe njyewe aha ni mu nzu ya musaza witateza n'akajagari aha ni agahuza kutajya kubishaka kandi ntabwo ari ryashano wirirwa uzengurutse uko ubishaka ari kwinjira reka yubahe nk'umushyitsi noneho yubahe rero cyane
kandi ubutuje ntuje anje nacyo reka tubireke reka nimere n'ubuvuga bwanjye kemereye icyo narinje kukubwira nuko ntagitandukanye n'umugore wanjye ikindi kandi umugore wanjye ni muzima njye ninjye ufite ikibazo ese burya niho tabyara umugore wawe ni muzima narakubwiye ngo iyi minsi 30 yaguhaye natakwica azakukiza Tashari kumbona witoze cyane none ibisanzwe ari cyane zana kaje Yes. Kujyambaye neza se nkaho ugora ahandi hantu ugiye oya nuko ninza ngufitiye n'agasiripurize nta nubwo ndi butinde kuri iyo mpamvu si byo se Bye.
none ushaka ushatse ko nakwicara iruhande n'igihe cyose nakwinjije ngo nawe wanyicara iruhande I'm going to go to the house. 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 Seriously, I'm going to go to the house.
reka twinyurire Ubufashe? Shiri? No. Yaya. Sona gase. No. Shiri? Bakuru naryamye. Oya. Umbe. Shiri? Bakuru naryamye yapfuye. Dorere urebe urupapuro yagusigiye. Dorere wa. Ntabwo yapfuye ati dore se nk'uru rupapuro yasize yanditse fayigo dore nk'uru rupapuro dore yagusezeraga Mugabo nkunda mwiza kubw'urukundo nagukunze iminsi 30 naguhaye si iyo kuva mu rugo ahubwo yari iyo gutandukana nawe by'iteka icyo washatse ni ukuruhuka ndagiye ngaho ruhuka mugabo nkunda ariko koko nigiye wari ikibazo kuri wowe cyangwa ni wowe ubwawe wiberaga ikibazo nari nzi ibyawe ni nayo mpamvu nakwihanganiraga kenshi ngaho sigara amahoro